Hello my people, nizere ko mumeze neza, nizere ko aho muherereye hose Imana ikomeza kubandindira ndetse ibampera amahoro adashira. Ndetse nabifuriza nti Imana igere mu byo mukora byose, buri kimwe cyose mukora, buri wese ubonye iyi video cyangwa se uwaba deni n'uwo utanayibonye, yewe abarwaye bihangane, abatameze neza bihangane, ababuze icyo barya Imana ibashoboze bakibone. Ewana Imana nyine iba indindire kandi ibambere hafi. So rero njye ndagarutse hano amazina yanjye rero ni Desire Jean Desire Info. Nkaba rero mu buzima busanzwe murazi ko ndi umukomediye just, kandi murazi ko ari nako kazi kanjye ka buri munsi. Ya rero reka nshimire umwe wese uzi izina Niyo Bonheur Comedy. Reka nshimire n'umuntu ubonye iyi channel kano kano cyangwa se iyi sheni kano kanya, reka mushimire kuko so ni iby'agaciro. Ndetse wowe ubonye kano kanya, kanda subscribe ndetse unasharinge n'abandi kuri iki kiganiro cyangwa se aka video ubonye cyangwa se n'andi mavideo yacu muri rusange, kugira ngo tubashe gukuza talent yacu. So rero ikintu kinzanye hano imbere ya kamera hano, ikintu kinzanye ni iki ngiki. Ni ukuvuga ngo turashaka gutanga nyine chance, ni nko amahirwe ku bantu bafite impano. Hari igihe usanga abantu bafite impano ariko ugasanga ntago bari babuze nyine uburyo bipresentingamo nyine ngo bakuze za mpano zabo. Rero ikintu twifuza gukora cyangwa se gukora muri sosiyete muri rusange, umuntu ufite impano uwo ari we wese, aho yaba aherereye hose, ariko imagine just nk'abantu b'abakobwa, abana b'abakobwa, uri umukobwa uzi ko ushoboye gukina ibintu by'ubushinzi, niko nabivuga, biriya bintu nyine ubona nyine ari ububandi, uwo muntu ubishoboye so yatwandikira kuri iyi namba iri aho ngaho imbere muri screen, cyangwa se kuri 0798212262. Niba uzi ko uri umukobwa cyangwa se ukaba uzi ko hari umukobwa mugenzi wawe afite iyo mpano, turamushaka, turabakeneye, baze dukore, dushaka umugati muri make muri rusange. So rero reka n'ikindi nababwira cyo, mudukurikirana kenshi, turabashimira pe. Ku muntu udahwema kudukurikira, ku muntu utuzi watumenye, mana reka tuvuge duti respect, Imana izamufashe, imushoboze, imuhe icyo yifuza gukora cyose cyangwa se ibyo yifuza byose kuba yageraho. So rero ntabatindiye, ntabwo nshaka gukora videwo ndende cyane, gusa nyine icyari cy'ingenzi nakivuze, ni uko dushaka nyine umukobwa uri sérieux urenze umwe, arenze umukobwa umwe, aho waba uherereye hose, ni ukuvuga ngo utwandikire. Akarusho ariko buriya ubaye uri nka heza, ariko naco aho uherereye hose utwandikire uko wari kose. Noneho ikindi, noneho sasa nibagiwe, umukobwa, umuntu w'umukobwa cyangwa se uwo ari we wese uzi gutegura filime, uzi kwandika filime neza, akavuga uti ngewe ndaba director uyu munsi, ndaba director nyiyobore iyi filime igende nguca umuwayiti, so nawe turamushaka aho ari hose atwandikire muri rusange. Reka rero mbashimire ko tugeze karimwe naho twifuza kugera kari mwebwe. Ntimwibagirwe kugenda ukande subscribe kuri Niyo Bonheur Comedy, ndetse dufite n'indi channel, ni umuvandimwe wacu dukorana buri munsi, uwo mubona yitwa Bihemu, nawe mugende mukande subscribe, ni Bihemu Comedy, mumukandire mukurikirane, nawe arakora kandi akora cyane. So turabashimiye cyane rero, muri ab'agaciro. Salavista, Imana ibane namwe, ibane natwe twese ya.